Imfura duteraniye muri kino gitaramo. Ye, igiterane burya ni icy'inka, abantu turahura n'umuhoro ubu twibereyemo. Reka mp'umwanya uriya. Wikangaranya isazi n'ibivuga izo nahanaguye zihora mu mucyo zikangana imbibi nk'iya rubambanare yarishaga inyuvi nyakayaga. Atigira tindukane nkubita rutaganira kurinda ku rugamba sinshobora amasezerano gutabara muzimbe ndetse sarikane nkobera umuco yitabiriye ndamutetereza nkamutabaza nkamutera gusubira nyuma agahunga niho sinkagira icumu rya sinari icumu muhiba muhamize igihumbi arahumbaguza ntinda kwishyura ukazantambara ugamudati baransigiza ati rwamasimbi wahuye nawe wagira ngo yahuye n'ingwe yabyaye ati musigeho ani ni gato nivumbi cyane ku rugamba ndaharani bakurebye kandi ibyo bagezaho ati ngombwa ikindi uretse tuzahurira mu gitaramo bazakurahira iyo twinika. Noneho dusanganira igitero rwa gituma demanzi ndi wa muhungu wemewe n'imihigo. Ndingangara y'isata yasoheza imindi y'abasore mama rubanzirizaga. Rwahamarwa umuhungu nitore tutarahogora mama mu ruhando rw'abagabo ndabahiga nk'abahigika nigiwe bita gituza cy'umunihiro. Ye tugira ibyivugo reka yanzike. Reka nzivuge wumve rwa mugabo ndavuga iziwacu rwa mugabo we harimo rutimirwa zikutse mu rugina uwanga abahungu ntakababyare uwanga abakobwa ntakabakoshe uwanga u Rwanda rwa Kagame Paul nimumwihorere azibonera nzakuragira umucyamo cyangwa uribondo nzakuragira agahinga ushira agahinda wangiriwe. Tuguzazurahe umurera abana ntunga ngabazatsina indatirwa abahita eka murera abantunga nzakuragira nzagucu yewe indangamirwa yogana abagabo bayivuza ibigwi yewe ntumubera birori yewe inayibenyurwa umukondo muremure ntibazigakora ku bwati ikagira uburizi ikomesha izaza muzazireba umujyanama n'inka ya Rutanga umubera birori n'inka ya Rurinda mama Rushema yibarutse umuvandaho umugore mwiza ataye umutabazi mba mugabo tutirihunda mba mugabo tutirihunda urantera umwana ihunda nanjye uwawe nzamuguhera umuhondo nkurikirane zawo gondo muragakura. Mbakana kari kurenga mu ngoma ivuga mu birambo bya Cyanika urandinde dushora n'inka kuko abatazigira bashora amagambo mbekana kari amanyama n'akandi kari amaguru karaburanze ndaburagira nkunda ko kawundangiye kure kwa basasi iyo basasira inyana imwogazi zikarambya mbe mushumba uragiye inka mu mpinga ya Mbazi urandinde dushorane inka kuko abatazigira bashora amagambo. Hitukagira zikamirwa abasaza yewe zikabarinda amaze hitugira zikamirwa abakecuru tukazikabarinda iminkanyari tugira zikamirwa abakobwa zikabarinda kugumirwa utamubwira ngawe yewe ngawe yica umugozi ikaramya abadamu yarayindi iwacu abakobwa bo kwa Nkubito bayibonye twagira yineza yewe twifuza kurongorwa ati nimusange yewe Imana yagobora namwe izabagobora yewe mama gitare gitanga umukanda waribaye n'igitare gitanga umukanda waribaye umukobwa wayinyoye yamurinze kugumirwa uzagire umurera abana n'inka ya Rutanga umujyanama n'inka ya Rurinda. Mama Rushema yibarutse umupanda umugore mwiza byaye umutabazi. Ihinga niyicarire mu nshonje n'irungu. Ndiragira umukenye wambaye inkebyi zagwanye mu iriba. Umujyanama n'inka ya namba umugenda rihumye bwira rigahundagara iyo nayikagaje inkokora inkoko ziranaga. Ndavuga ngabo yica abagome ikaramya abagabo ikaramira n'abari ku ruhimbi nabo twatabaranye ikinazi. Mbe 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 ndavuga mama miseke imena ishyamba abatindi bamena ibanga. Ndavuga nyemba z'ingenzi kerereza abagenzi urwamiriza rw'inka rwandaza mu iriba. Ye ubwo twamamukaga. Murakoze cyane n'umwana rwose ni kwa kundi uruhererekane rugenda ruhera kwa Gihanga rukazagera iyo rushaka rukagera iyo abahanga nyine. Nuko aya yari amahamba hari n'amazina yazo mudukundire nayo muzikumva. Rwamasimbi we karamenya kugira Imana rwa mucyo mu gitaramo simbuka ubwo utataye inkoni mu manga ngo mangamange kubera ayo mazina yazo nibwo buhanga. Oya se nta mangamanga. Hati tugira rudahumira induri intwari zoherererwa rwa mugabo wenda zigera rwatahinduka rwandagerera. Ati n'imbuga y'izageze mu z'umwuga byara niyo tugeze mutara yamara gutunguka mu rugo rutanga. Ati ingoma ituzi ikaba yaritamira bakayitamiriza ingindi begerana imitako bakayita nyir'ingeri. Ingoma y'igari y'amabuga ntibakareba n'amariza yizuye nyir'ingoma yacu iteka mu gihugu bagaheza amatibiri. Ntiyacuranga inyarubuga bagaceceka borose ntihagire n'ucabuka bagacongozwa n'impaka za rwabiri amama. Ntibagaye amariza ya mu ati mpuga ikabiyereka muzimangaza migo bagasanga uramaza Yesu rubera ijabiro. Inka yacu ni inka y'imburiramihigo. Urakoze natwe turazigira gitare gitebeje umukondo tukagira rutabwirwa inama z'inganizi murazizi uko mwazizanye. Ndavuga rutabwirwa inama z'inganizi ingabo nziza zitabe impuruza rwa mpabuka romara mwange kabenyamibwa yo mu mpangaza mihigo. Hidere rutabangira iminega y'imeta ntitabaruke mu mpunzi impundika zihamba nk'umugabe. Ntibabona nyirazurukerereza ingondo yakirya mariyore bakarura kuvuga amahame. Mama bagatenya intore z'imutobo. Ntimugabo ntiririmba ibinyoma ni nyamibwa yohera imihigo ni Yesu akomanywa y'ihangu. Ikaba imirindi ya ruhina nkiko. Niyo barushekeye imanzi ukabisibye urugendo ukarangamira ziri mu rugomwa. Murabahinza. Yaremye yitwa indengabimaro iramukundira ibinyamibwa. Ndavuga iyo yishaka karya ingabo ry'ubuho kizo yaje guhumuriza ziryamana umutozo mu mataba yangaramwe. Muteraniye kuri uruhembe rw'uruhehemure kandi mukazira kwifurikira mwifuruka. Ndagira ngo mwana akira singutoza urabizi. Nuko dawe ndaje nje gutanga inkuyo ukunda unkorere muri uru ruhango. Nuko dawe ndaje nje gutanga inkuyo ukunda unkorere muri uru ruhanga maze nisurire mu rwuri unyihere umugisha uzahora mu rwuri. Nuko dawe urakoze urakagira inka. Dawe maboko atanga atagabanya hakugereranya na rugabisha birenge inyana umunani twazibonye none maze mu nkundire mwakire kino cyeza mutima cya Rutare. Nimuza kureba neza murasangamo umucaca uzajya woza ibyase babatereka amata baduhaye ntabwo baturumbuka nk'abatagira umutima ahubwo bagenda neza nk'uko batojwe. Mu nkundire mukore muri ibi biganza burya nkunda kuvuga ngo intoki zigira imvi. Murakoze dawe urakoze. Ati ni gato. Amapfa n'ivumbi nibucane ku rugamba naniwe cyane nasa ntibageza. Ati ngo ujya nzazana ingabo y'isuri ntuzaba wisuriye ibyago muri ibi byumweru uramenye. Ntawe nkuko njya mbigenza nuko nza, kandi nzi ko utajya ungirira nabi ahubwo ngira neza. Nkunda kukwita rugabisha biganza kuko ibirenge ntibigaba, buriya agiye guhesha ibirenge yagira atya ariko ibiganza yanarambura gutya. Mbonera rero dawe unkorere muri uru ruhanga uru rw'uruhemure maze ugira uti subira mu rwuri. Ndakabyara nawe warabyaye dawe urakoze. Uretse ko kubeshya byo waje kuzabigira umuco, uratega ibisuguri ngo ufite ngo uruhanga maze na bya bire niko twabaye. Uretse kunca mu ijambo wa kana we, burya na bya birenge bitagiye ibiganza byahamahesha. Uretse nigendere ugume mu byawe. Aya kwa Ruganzu tugira dawe. Urabona kitare gitobeje umukono twayibonye, maze urabona igihe kirageze ndashaka gusubira mu rwuri. Munkorere kuri iyi nshyimbo njye gusubiza inyaniswa. Ntabwo nonesha turi mu cyumweru cy'impuhwe, twarabiciye. Mahi akira sha, akira ndakaguhaye, akira. Indindara y'umugara n'igituza cy'umunihiro ndingo yakandatona umutubwa tugahaba. Yemwe muraho neza. Ye dawe rero nkuko njya mbigenza tugira uko tugenza tukagera nuko tugenda. Nkundira unyakiririye inkuyo maze ungorere kuri iyi nkoni ugira uti kagira Imana. Burya ngo ufite Imana bafite n'amata urakoze. Ariko rero dawe ndagushimye kandi ngushimiye nawe wishimire. Ariko simbukana n'abasenga abasinzi nk'abasiga abasinziri, ndirudasigara mu guteza umuco nyarwanda wa gihanga imbere. Ndigatagata kanyirinde kwa bandusha ubunini mbarusha gutera icu. Nakubise umuhima mu mpinga yambaza inkuba zirakubita umuriro raka. Abari aho bose niko biyamiriye ngo atiri mwakuze ya nyirinde. Yaba abantu mureka abandi ndi icyuma cy'inamba. Ndakubita nibagarura ndakubita inkuba zigakubita umuriro raka. Ndirusakara n'inkubita rwagiza abishangashaka barandirimba mu mirimo. Ndi murumuna wa Rubamba na Rumutahira w'imbyeyi cyane. Ndi umwuzukuru wa Nyirindekwe ndi umwana w'umubanda rutimirwa zikutse mu rugi. Inkubita isanganira igitero gitimwa mu bankundima. Ndi nyir'inkuba ikangaranya isazi n'ibibuga izo nahanaguye zibarana umucyo. Zikangana imbibi nk'iya Rubamba ntare yarishaga inyovu inyakayaga. Murakoze rero mwafura mwese.